Imodoka se nagendagamo si ngiyi? Ngo nanjye mfite za Nabonye muramukora ngo ni za magambo. Umukobwa arancitse na nyina niko ameze. Oh my God. Abagome urushya nkubise. Baba bagiye he koko? Ubu madamu n'umwana baranze, bigeze ibirara, barananiranye rwose. Ubu se ntacyane, ubu nari nzi ko bari gukora nk'uturimo two mu rugo, nanjye ubu ndabyutse kuko baba bagiye banze ko bakora imirimo, ariko uriya mugore n'abana barananiye. Ubu se nzabigira ate ko urugo runanira, umugore yigira ikirara n'umwana we? Ese mwari mwagiye hehera aho mwakabyutse mukora uturimo two mu rugo? Hehe muba mwazindukiye muri iki gitondo? Wicaye kuri ako gasima. Suzuguro, umbwiye ngo iki? Narakubyaye ko yagiye, ko nzi ko mwabyutse nta n'umwe mbona muri uru rugo? Ndamushinzwe se aho aba yagiye hose? Oh my God. Mfite amashagaga. Uwo utayafite? Ase uvuye he, mugore mwiza? Siririviye. Mumbwira, uzi ko wagira ngo kogososuguro mwagakuye muri karande zanyu? God have mercy. Byuka wicaye kuri ako gasima nizihe? Ntabwo muzi ko ndi umugabo mu rugo, ariko perezida yabahaye ijambo, namwe mwishyize hejuru pe. Mu rugo utegereje ikosa y'umugore, urumva nta kibazo ufite? Uzi ukuntu iryoha umugore wanjye se? Waso. Abagabo ntawe babyishimiye. Umwana ra. Biba bimutoye. Icyakora ndumiwe ko muvuga ko mbyuka nicaye kuri aka gasima, wagira ngo ariho bandodeye nabo umutobe. Mbyuka mujyana muzerera, ubwo se namenya iyo muvuye? Yesu ubwo yamara kutagenda, kandi kujya wirirwa yicaye aha ngaha, akajya yirirwa yicaye aha ngaha nkawe mumaze iki? Yabaza gusa. None se ubwo muba muvuye he muri iki gitondo? Aho abandi bajya se ntabwo bazi? Aha ni ukugira ngo ashaka akazi, kuko uno mugore aransuzugura bikabije, asigaye asuzuguza n'umwana we. Nze nshaka akazi ngire nkoze hose. Ayo yabura se? N'ubundi abagore mugira umunwa, niko tubaye. Aho waba uri, aho utojya, ntabwo uzaza wirirwa wicaye aha ngaha, wirirwa mu kabari ngo niko akazi uzaza wabonye. Jesus.